Yesu ashimwe, mwene data. Reka twumvire mu ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yobu, ibice 42, uhereye ku murongo wa 2. Tugiye kumva uburyo Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bw'umwana w'umuntu. Mureke Imana yitwa Imana, mureke Imana ishobore byose. Ni ukuri irihagije kubo yaremye, ntabirinde uko bwije n'uko bukeye. Umugambi w'Imana aba ari mwiza ku bantu bayo. Yabwiye Yobu ati: "Nzi yuko ushobora byose, kandi nta n'ikibasha kurogoya umugambi wawe wose." Ntabwo Imana izemera ko icyo yakugambiriyeho hagira umwana w'umuntu yivangamo. Umugambi wayo ni mwiza, kandi ni ukuri ibyo yakugambiriyeho no kubikora izabikora. Ntabwo Imana izigera yivuguruza, igufiteho umugambi mwiza ngo: "Nzi ko ushobora byose." Imana ibintu ishoboye ni byose, ntabwo yashobora bimwe ngo ibindi byihorere, ahubwo ni uko itinda, kuko yatinze kuri Yobu, itinda guhita isubiza, imanza yamwaka ibyo afite byose kugira ngo atazirata ngo nuko yari abifite. Amanza yahomba ubutunzi, ahomba amazu, ahomba inka, ahomba intama, ahomba ndetse n'umuryango, n'umuryango umuvaho, inshuti ziragenda, kuko umugambi w'Imana wagira ngo nijya kumutabara atazirata ngo nuko yari afite ibintu. Imanza yabikuraho, imuteza uburwayi, imuteza uruhera, akajya yishimagura, akajya yivuruga mu ivu. Imana iyo igiye kugutabara kubw'umugambi wayo, irakureka ukamanza wavumbagurika, abantu bakakubona uko bakubona, ntaba ariko wowe utekereza. Kandi uko Imana iba igufite umugambi, iguha imbaraga zo gukomera kugira ngo unyure muri ubwo buzima uri kunyuramo, muri icyo kigeragezo. Rero ntukivovote ngo, kandi nta n'ikibasha kurogoya umugambi w'Imana uwo ari wo wose. Nijya gusoza isezerano, nta muntu izagisha inama, nta muntu izamanza kubaza, ahubwo izabikora kwibesha kwayo, izabikorera ubumana bwayo. Wowe komeza usenge. Yarigaragaje mu gihe cya Aburahamu, yarabuze urubyaro, nta rubyaro afite, byari urugamba, byari bikomeye. Ibwira Sara ati: "Ikindi gihe nk'iki nawe uzaba ukikiye umwana w'umuhungu." Kandi koko niko byagenze, umugambi w'Imana urasohora. Nawe rero reka kwiganyira, reka kwiheba, tegereza umugambi w'Imana. Imana yagiriye neza Yobu, iramutabara, irongera iramwubaka. Yego, yabwiye bagenzi bati ngo ni Uwiteka ahira Yobu ubwa nyuma kuruta ubwa mbere, agira intama 14,000 n'ingamiya 6000 n'amapfizi 1000 n'indogobe z'ingore 1000, kuko yari amaze kubabarira bagenzi be. Nuko Uwiteka aherako aramwunamura. Yobu agisabira bagenzi be, Uwiteka aherako aramwunamura, amuha ubutunzi, amuha umugisha. Nawe Imana iguhe umugisha.